Perezida wa Repubulika Paul Kagame yitabiriye igikorwa cyo gusezera bwa nyuma kuri Ambasaderi Colonel Dr. Joseph Karemera uretse kwitaba Imana mu ijambo yavuze Perezida wa Repubulika Paul Kagame yavuze ko Karemera yabaye umuntu wa mbere mu bagize igitekerezo cyo gushaka uko Abanyarwanda bari impunzi hanze y'igihugu bataha yavuze ko Ambasaderi Colonel Dr. Joseph Karemera ari umwe mu bakoze byinshi byo gushaka icyakorwa ngo Abanyarwanda batahe cyane cyane mu gushaka amaboko yabafasha ngo icyo gikorwa kigereho yavuze kandi ko Dr. Joseph Karemera yabaga mu ishuri cyangwa se mu kazi yagize uruhare runini cyane muri ibyo bikorwa byo gushaka uko ababujijwe uburenganzira bwo gutaha mu gihugu babusubizwa by'umwihariko anagira uruhare mu rugamba nyirizina. Perezida Kagame yavuze kandi ko Ambasaderi Colonel Dr. Joseph Karemera yagize igihe cyo kubona ibyavuye mu mbaraga yatanze agira uruhare mu kubaka igihugu kandi atashye neza nk'amasomo ava mu buzima. Perezida Kagame yavuze ko abantu baramba bakabaho igihe kirekire cyangwa kigufi mu buzima icya mbere ari amasomo umuntu yiga buri munsi buri kwezi buri mwaka mu buzima. Avuga ko aya masomo ava mu bibi cyangwa mu byiza biba kuri buri muntu. Yavuze kandi ko amasomo yavuye mu kubaka umuntu atanga urugero ko mu bihe byahise ubuzima bwa Karemera cyane cyane mu bihe byo kuba uwa mbere mu gushaka uko Abanyarwanda bataha mu rwababyaye byamugize umuntu w'ingenzi kugeza igihe atahiye. Yavuze kandi ko Ambasaderi Colonel Dr. Joseph Karemera yafashije cyane mu rugamba rwo kubaka igihugu mu bihe by'intambara ijyanye no kubohora igihugu. Ibi ngo bituma aba umuntu w'ingenzi ku gihugu mu buryo buhagije. Nubwo atagifite ubuzima bwe kuri uyu munsi agiye yaragize igihe cyo kubona ibyavuye mu mbaraga mu byo yagize mu ruhare uyu munsi birahari adusize ejo bundi ariko mbere yaho yarabibonaga yarabibonye igihugu aho cyavuye arahazi aho cyari kigeze asize nacyo aho cyari kigeze asize abibonye asize abizi. Perezida wa Repubulika Paul Kagame kandi yavuze ko Ambasaderi Karemera yabinyuzemo nk'inyangamugayo anafasha mu gutuma abashakaga gusenya igihugu muri ubwo buryo batagera ku ntego. Icyo nshimira Karemera kandi n'ubundi nicyo cyagombaga kuba abo bantu baramugerageje baturuka impande zose bagashaka kumukoresha nk'uko babigenje ku bandi byo bikanakunda abo navugaga bakiriho batari muri iki gihugu abo nabo abaduteranyaga byakundiye ariko ntibyabahiriye nta n'umwe waba yaragiye muri iyo nzira ukiriho uri hanze wavuga ko ameze neza kurusha uko yari ameze akiri hano cyangwa kiturimo nta n'umwe. Karemera baramugerageje rero ariko Karemera kubera amasomo y'ubuzima kubera igihe kubera karakita kubera iyo politiki yatangiranye nayo yamwubatse akagiramo uruhare rwo kuyubaka arabananira ntiyabemerera agiye abizi
agiye azi ko tubiziranyeho ariko ubona uvuga ngo agiye neza Amakuru y'urupfu rwa Dr. Colonel Joseph Karemera yamenyekanye kuwa gatanu ku itariki 11 Ukwakira 2024 igikorwa cyo kumusezeraho bwa nyuma kitabiriwe n'abo mu muryango we abo babanye ku rugamba rwo kubohora igihugu n'abo bakoranye mu nshingano zindi zitandukanye yakoreye igihugu